Jumane! Satamu kumbura kumenu. Aje kumenu kumenu kama Rwanda. Aje gukina cyangwa aje gutembera? Aje gusoza iminsi mikuru. Sadio Mane. Turamujya mu kanya riko. Akatwara dusoze ni ikiyovu. Kanzimwoherereza zipi. Kanzimukubite. Sadio Mane ufite Liverpool ufite Chelsea ku itariki ebyiri. Ariko ahita afata rukemikirere azano mu Rwanda. Agafata indege yihariye. Abonye namakuru avuga ko champion igiye guhagarara yo mu Rwanda. Yebwo nubu yobe ntagushoboka. Niko byagenze. Umunsi wa 12 sibwo wakina. Ni wivune ka. Ah, wa 12 wa 11. Wa 11 ureje. Apera kintu kirarane. Muri weekend. Urumva? Muri hagati. Ya 12 sawa. Abantu babyumve. Umunsi wa 12 gusubika ariko ntumunyobye mumbwira 11. 11 we bayireke. 11 ntidukeneye ikintu kica champion yacu. Umukino wa gifite ntanyungu tuyifiteho. Abantu babyumve neza inyungu ni za Senegal na Guinea. Bicyaza bajya muri kane kuri visit Rwanda. Urumva? None se kazo tuzakintu wa 11 bagahita bahamagara ikipe. Eh bahamagara ikipe. None ikipe. Ahubwo ubwo twanagiye kuko Cedura yabakubise muri raporo. Ubwo twa indege yanahagurutse. Ntabwo wambwira ngo dukine match kuri 28 na 29. Eh bahamagara. Hanyuma bahita bahamagara. Ariko se wamugana. Kuko match ya mbere kuri ebyiri. Kuri ebyiri azaba ari ku cyumweru bonene yarayibaye. Iya kabiri tariki enye tugakina na Guinea kuri ebyiri na mwitozo n'umwe kazu. Uhe se kuwinyobye nawe. Ya kugutera 10. Ni bitozo subundi. None subundi udutsindwa. Baragenda kajya mu Bugesera ukwezi. Ubu ni Saint Famille. Ibiri ni byaje dutsinzwe se. Tubura championnat yacu tukabura n'ikipe y'igihugu. Niyo mpamvu nabyemera. Uyu munsi dushobora gukina none se Saddam. Iburayi wari wabona ngo bakoze lokale. Barabizi ko bitoza aho bari. Ni minsi 3 bihagije. Ni 3 ni myinshi. Baravuga ngo Premier League muri weekend kuwa gatatu ingiraniza kina. Kuwa mbere bari muri lokale kuwa kabiri kuwa gatatu bagakina match kuko aho bari barakina ntabwo uzambwira ngo abakinnyi bakina imyitozo muri APR se baricaye muri RS se baricaye Brazil ntakina muri RGV ntakina kuri aho guhamagara ubwatsi bw'abakinnyi nibyo biteza ibibazo urumva guhurutura ngo 40 ngo bazayungurura ntabwo bishoboka ibyo ntabwo bikibaho hamagara ikipe kubera ko ije gukina 23 bazakoreshwa kuri match uzumva hurutuye ngo 30 23 bazakina kuri match cyangwa se 25 ariko hamagara usanga sometimes nibyo by'abantu 40 ni ukumara amafaranga y'akazi championnat yacu irahagarara aha bikarangira ikipe y'igihugu itsinzwe ariko uyu munsi ushobora kugira icyo kuvuga ngo championnat ngo mu mibyizo umunsi wa 11 ngo ntukibaye kukize ngo urabona ngo amavubi ngo kwitegura Senegal none se yitegura ubu nisohotse na Senegal n'aba betting abakina urusimbi amakuru hari kwiyishura amakuru hari kwiyishura ne y'umunsi wa 11 itari bubekaze ubwo nibwo nibyo mbwira ngo nibwo buyobe dufite niba nabyo tubiyobe simbizi ntabwo dukeneye guhagarika umunsi wa 11 wa 12 sawa wa 12 uhagarara ariko gukina ku wa kabiri no ku wa gatatu ni ngombwa championnat yacu igomba gukina ku wa kabiri no ku wa gatatu ahubwo nicyo wakora match zo kuwa kane ko wa mugani ni niyo Guinea tuzakina abana biketa se babicaye urumva se bafata rutamikirere bagenda Sadio Mane ikintu cyo gukora mu kibuga yewe wa mugani Sadio Mane azakina na Chelsea kwa kabiri ku itariki ebyiri ubwo ni ku itariki eshatu kuwa mbere ubwo ni ku cyumweru azakina ku cyumweru kuwa mbere ahaguruka afata indege kuwa kabiri wenda asimbure niyo atabanzamo kuri match y'u Rwanda oya zabaje ariko twebwe urumva ngo ngurabona ngo kwitegura sene uzayitsinda ubundi niyo mpamvu ubaza hari uwasinyirano mu kanya turahamagara umva cyane rwose kuwa kabiri no kuwa gatatu championnat ikeneye gukomeza abakinnyi bakajya muri lokale kuwa kane imyitozo kuwa gatanu imyitozo kuwa gatandatu kuri bora ni imyitozo iminsi itatu irahagije bagakina match ku cyumweru iyo niyo ihagije match wenda zo kuwa kane wazikina kuwa gatatu kandi niyo twakira no kuwa kane nacyo bitwaye bakitoza iminsi ibiri kuwa gatanu kuwa gatandatu none se ubundi n'imyitozo yo kurangiza umuhango si match mbikari se bamugane kuko ni match eshatu nta muntu n'ubetinga ukina urusimbi washyira ku Rwanda rutse na Senegal ntibibaho n'urucabana icya kabiri inyungu dufite yahagarika shampiyona yacu ku munsi wa 11 ahubwo avuga ngo niyo twakwitoza ukwezi kose ntitwatsinda Senegal turi lokale tudasohoka niyo twamara ukwezi twitegura Senegal yadutsinda amezi 9 urumva keretseyo iko ahubwo bamugana umwaka wose keretseyo yaregeje gusa amezi ariko ntabwo abo yakira bose urumva niyo yakira abo kandi tsinda na returu bose twabahamagaye bahari ikadutsinda na returu kenya ikadutera itushanganya nayo ku mahirwe ntabwo urwego rwacu ari wongo muri tegura Senegal kora iyo myitozo y'iminsi ibiri kuwa gatanu no kuwa gatandatu aha nyamara kazungu nuze gutungurwa
Niyano karemi na kutamuti mshimi. Ulibu hagarare. Niyano hagari katu. Nashiri chibazo kuri federasiyo. Umunsi wa 11 uwa 12 kuhagarika nibyo ariko rekanze ntera kamo umunsi wa 10 rekanze baze jire twumvikana itariki 31 kwa gatano yego imwe kuri bonane kwa gatandatu iyo minsi ibiri ntihagije imyitozo match ku cyumwe itariki ebyiri kuko nacyo ari uko muri ubwoba bahagarika championa bikarangira dutsinzwe erega dufite ikibazo cy'ubwoba kandi burangira nta musaruro yasubitswe urumva noneho yasubitswe ni wivune analize uri bukore wa analize uvuga uti kuki uyu munsi uhagaze wa 11 champion ubu nayiriho mai eh amakuru bamaye yasubitswe yasohoye no itangazo ferwa abateri cyumvirizo muri Ferwafa nunganire no wewe tubyemera ibyo kandi tubyamagana niba ritarasohoka wowe sasengura uvuga uti biragenda bite champion ahagaze ngo bashyizemo ibintu by'iminsi mikuru oya iminsi mikuru si gute ejo si noheri iminsi mikuru ejo si noheri hey ejo ni noheri tuzaba tunahari muri studio hano abantu bibateguza hakiri kare ejo kigano kigomba gukomeza ejo Faustin ajya mu irango ubwo ajyane ntashye ariko Max na Saddam turi kumwe Kazu ejo nzaterana iryamye n'ubu nterana iryamye ntabwo bikiri impaka ubutumwa bwose telefone yange renda kumeneka championa yasubitswe n'abasengura wibaza uti kuki yasubitswe n'abantu bagiye cyo bitubwira kuri channel yacu n'ubunebwe uyu munsi turasubika championa umunsi wa 11 niwumva abatoza b'abanyamahanga barekarama nka n'utari kumva arekarama afite impamvu